The beginning to forever for these two. Eva, thank you very much. Muzabya rehumbu na kobwa. Ugiye gutuma natwe dutangira gushaka abageni wa? Kabisa kabisa. Eve. Turagiye ariko ubundi turahari turabawe tuzagotaramira kugeza natwe tubaye nkawe. Sibyo? Banyita buravani nurutse Kigali. Umuririmbyi ugukunda wa nkawe w'inyambo yewe ngire ntewe ereka nkuririmbire erega nicyo ushoboye yewe nibyoroshye kandi biragoye kwakira no kumva inkuru y'urupfu rwa YVAN BURAVAN. Yari muto, umuhanga, umusore mwiza, umuririmbyi udasanzwe, intore izira icyasha, inshuti ya bose, umunyabuntu butangaje, umunyarugwiro kuri bose. Imana yakire kandi ituze mu bwami bwayo, burabyo YVAN BURAVAN. Benshi twamenye kandi twakunze nka YVAN BURAVAN. Uyu yari umuhanzi umaze kubaka izina mu muziki w'u Rwanda. Yitabye Imana uyu munsi mu rukerera rwo kuri iyi tariki ya 17 Kanama 2022. Icyakora nubwo dutangiye iyi nkuru tumusabira ku Mana, muri iyi nkuru turibanda kuri byinshi byaranze ubuzima bwe kuva akiri muto atangira umuziki, aho yabanye n'abantu, aho yanyuze hose, ibitaramo yakoze, amagambo yavuze, indirimbo yaririmbye ndetse n'izo yanditse. Muhinda ni kwa rwemera kurinda icumu ribuze urugamba gukira nariteye ku nshuro nyegereye sinarigereka amakuza umumwaro wa nyamizi imanye rw'amagaju induru ivuze kabiri nici akabogo kanamba izaha nimurwanire nkawe ese nyamihibwa mwe banyita buravan nurutse Kigali umuririmbyi ugukunda wa nkawe w'inyambo yewe ngire ntewe ereka nkuririmbire erega nicyo ushoboye yewe. Uyu YVAN BURAVAN ni mwene Burabyo Michel na Uwikunda Elizabeth. Yavutse tariki 27 z'ukwezi kwa kane mu mwaka w'igihumbi 1995 avukira Igikondo. Ababyeyi be bamwita Dushime Burabyo YVAN. Ni bucura mu bana batandatu, akaba mubyara w'umuhanzi Sini kandi sekuru w'uyu YVAN BURAVAN yitwa Sayinzoga Garika. Uyu yabaye ikirangire kuko yari intore y'ikirangirire ku ngoma y'umwami Rudahigwa. YVAN BURAVAN benshi niko tumuzi kandi niko twamukundaga. Tuzahora tumwibukira ku ndirimbo ze nziza z'urukundo, amagambo meza, imyandikire ihebuje. Gukunda umuziki kwa YVAN BURAVAN yabitangiye kuva akiri muto, afite imyaka 2 gusa. Yakunze kuvuga ko ariho yatangiye guca amarenga yuko azavamo umunyamuziki. Icyo gihe mukuru we yari yaramuguriye piano y'abana yifashishaga gukina nayo. Aha akaba yarahamije ko ariho yakuye urukundo rwa muzika. Amashuri abanza yayigiye Gikondo,
ahitwa Le Petit Prince. Ayisumbuye ayigira muri Ami des Enfants ndetse na La Colombière. Kaminuza yayigiye muri Kaminuza y'u Rwanda CBE Gikondo Campus, aho yize ibijyanye n'ubucuruzi, itumanaho n'ikoranabuhanga. YVAN BURAVAN akiri muto yakundaga ruhago by'ikirenga, aho yanabaye muri Academy yigisha abakiri bato ibijyanye n'umupira w'amaguru. Aha niho yahuriyemo n'abarimo Eric Rutanga ndetse na Yannick Mukunzi. Gusa kubera inyota yari afitiye umuziki n'ubuhanzi, ibi byatumye ibya ruhago abitera ishoti, maze YVAN BURAVAN yihebera kuba umuririmbyi kugeza ku mwuka we wanyuma. Muri aho ndi burabye bwaburiza bwa Rugero Inyange, umusore w'i Kigali Rwanda, nakuriye ku Kimisange. Nakuranye inzozi zo kuba umuhanzi, ndabiharanira ndabikorera, igihe kigeze mbigira umwuga. Natanze ibyo nari mfite byakiranwa yombi. Ubyumvise n'ubibonye agakoma yombi. Muri 2009 YVAN BURAVAN yari yujuje imyaka 14. Icyo gihe yitabiriye irushanwa rya Rwanda Tel, aho yifuzaga abanyemano bashoboraga gukora indirimbo. Icyo gihe YVAN BURAVAN yitwaye neza, maze yegukana umwanya wa kabiri. Guhembwa miliyoni 500,000 byatumye YVAN BURAVAN ahita abona ko icyo kumutunga cyazaba umuziki aho kuba ruhago, nk'uko yari yarakuze abitekereza. Kuva ubwo muri 2009 YVAN BURAVAN yatangiye urugendo rwo gutekereza uko yakwinjira mu muziki, ariko akagorwa no kubona aho amenera. Agize imyaka 20 nibwo YVAN BURAVAN yiyemeje bidasubirwaho ko umwuga we ubaye umuziki. Icyo gihe asaba inkoramutima ze, inshuti n'abavandimwe kutamujya kure. Mu mwaka wa 2015 YVAN BURAVAN yashyize hanze indirimbo ye ya mbere, iyi yitwaga Majunda. Abenshi ntago muyizi, ariko niyo ndirimbo uyu muhanzi yahereyeho. Nyuma yaho yakoze izindi ndirimbo zitandukanye, harimo n'izo yakoranye na Umutare Gabi. Uyu akaba ari mukuru w'umuhanzi Andi Bumuntu. Kuva ubwo YVAN BURAVAN yagiye akora indirimbo zitandukanye, harimo Bindimo na Marayika, Urwo Ngukunda. Izo eshatu maze kuvuga nizo zatumye amenyekana cyane mu muziki wo mu Rwanda. YVAN BURAVAN kandi muri 2015 ubwo yari amaze gusohora indirimbo ye ya mbere, yaje guhura n'abagize sosiyete y'umuziki yitwaga New Level. Aba bamuhaye ikaze mu muziki nk'umuhanzi wabigize umwuga, barimo uwari manager we Mukasa ndetse na Bob Pro, umwe mu batumye YVAN BURAVAN amenyekana mu buhanga budasanzwe n'imiririmbire yihariye. Nyuma yo guhura n'aba bagabo, hari imishinga myinshi bateguye, maze YVAN BURAVAN muri 2016 asohora indirimbo nka Bindimo, Urwo Ngukunda yakoranye na Uncle Austin, Marayika, Ninge Nawe, Just a Dance, This is Love, Oya, Garagaza, Sibel, Changirange, yakoranye na Active ndetse n'izindi nyinshi. Izi ndirimbo zafashije YVAN BURAVAN kwinjana mu muziki umurindi wumvikana. Ndetse muri 2018 ahita atangaza ko azasoza uwo mwaka amuritse album ye ya mbere yise Love Lab. Mu kumurika iyi album YVAN BURAVAN yise Love Lab, byari birori bikomeye. Imbere y'imbaga y'abantu barenga 300,000 bari bateraniye mu ihema rya Camp Kigali, YVAN BURAVAN yakoze igitaramo cy'amateka. Benshi birahira ubuhanga bwe, imiririmbire ye. Kuva ubwo
benshi twemeye ko YVAN BURAVAN ari umuhanzi ufite akazoza kandi azaba umuhanzi ukomeye muri muzika nyarwanda. YVAN BURAVAN wari ufite umuhate wo gukora muziki no kugucuruza muri uwo mwaka wa 2018 yanatangiye urugendo rumuganisha mu irushanwa rya Rupfu découverte. Irushanwa yaje kuryegukana aba umunyarwanda wa kabiri uryegukanye mu mateka. Ni irushanwa yegukanye rimuha amahirwe adasanzwe kuko yazengurutse mu bihugu 12 bikoresha ururimi rw'Igifaransa muri Afrika akora ibitaramo bitandukanye. YVAN BURAVAN urumaze kuzenguruka mu bihugu bitandukanye bya Afrika yaje gusanga kimwe mu bibazo muziki w'u Rwanda ufite ari uko nta mwimerere ufite. Nyuma yaho afata ikiruhuko cy'umwaka agarukana ingamba zirimo gukora albumu yise Twaje. Iyi albumu ikubiyeho indirimbo zivanzemo injyana zigezweho n'umudiho gakondo, agahamya ko ari bimwe mu byashoboraga kumufasha kugera ku nzozi ze zo gukora umuziki w'umwimerere kandi umuziki nyarwanda. Iyi ni album YVAN BURAVAN yahamyaga ko izamufasha kumenyekanisha umuziki we, ariko noneho akamenyekana ari nako amenyekanisha umuziki w'u Rwanda ndetse akanarushaho kuha isura yihariye. YVAN BURAVAN yitabye Imana iyi album atarayishyira hanze, ariko kandi zimwe mu ndirimbo zayo yari yaramaze kuzisohora aho iheruka ari iyitwa Big Time. Iyi album ya YVAN BURAVAN yarifuje ko yajya hanze tariki 30 z'ukwezi kwa 7 muri uyu mwaka, ariko iyi tariki yageze amaze igihe kinini ahanganye n'uburwayi bwamuhitanye uyu munsi. Indirimbo ebyiri yaherukaga gusohora zose zifite ubutumwa bwihariye, kuko iyabanjirije iheruka yayise Ni Yesu yo kuramya no guhimbaza Imana. Mbere yo kwitaba Imana, YVAN BURAVAN yaraherutse gusohora indirimbo yise Big Time. Iyi ni indirimbo yanditse ashaka gukebura abiharaje imvugo zigaragaza ko nta rukundo rukibaho. Uyu YVAN BURAVAN yitabye Imana atarashaka. Yewe inkuru z'uko yabyaye nazo nago zizwi neza, gusa mu mwaka wa 2021 yatangaje ko hari umukobwa bakundana. Bwa nyuma ubwo YVAN BURAVAN aheruka mu ruhame hari mu bukwe bw'umuhanzi Ivry, yatangaje ko nawe yifuza kuzakora ubukwe kuko aba abona ari byiza. Icyo gihe muri ubwo bukwe YVAN BURAVAN yaririmbiye Ivry n'umugeni we abifuriza kuzagira urugo ruhire ndetse no kuzarambana no kuzabyara hungu na kobwa. Tariki 20 Nyakanga muri uyu mwaka nibwo YVAN BURAVAN yajyanywe kuvurizwa mu gihugu cya Kenya. Hari hashize ukwezi yivuriza mu Rwanda, ariko biranga bafata umwanzuro w'uko yajya kuvurizwa hanze y'u Rwanda. Uyu muhanzi bivugwa ko ari igifu cyamuzengereje aho icyashyiraga mu nda cyose cyahitaga kigaruka. Nubwo yagiye kuvurizwa muri Kenya naho byaranze yoherezwa mu Buhinde aho yaguye, abaganga bamaze kwemeza ko arwaye indwara ya kanseri y'urwagashya akaba ari nayo yamuhitanye. YVAN BURAVAN ni byinshi byo kumwibukiraho: indirimbo ze, ubwitonzi, ijwi rizira amakaraza, inganzo nziza idahanda, indirimbo nshya n'ibihe by'umunezero byamurangaga. Ntabwo tuzongera kubibona ukundi. Twihanganishije inshuti ze, abakunzi be, umuryango we, abakundaga indirimbo ze ndetse n'abanyarwanda muri rusange, kandi dushimiye Leta y'u Rwanda yamubaye hafi mu burwayi bwe ikamuha ubufasha yari akeneye bwo
kujya kuvurizwa hanze, haba muri Kenya ndetse no mu Buhinde. Imana imutuza heza kandi yibuka imirimo myiza yakoze. YVAN BURAVAN, uzahora wibukwa. The best in your next life. Thank you very much. Today is the beginning to forever for these two. Eva. Thank you very much. Muzabya rehumbu na kobwa. Ugiye gutuma natwe dusangira gushaka abageni wa? Kabisa kabisa. Eva. Turagiye ariko ubundi turahari turabawe tuzagotaramira kugeza natwe tubaye nkawe. Sibyo? Niba jyo kumuha inka. Please, nguhaye inka. Bambwiye ko gutanga inka ari ikintu cyiza, so nguhaye inka mwana. Iyi ntabwo ari mu magambo. Aya ntabwo ari amagambo ya showbiz. Yeah. Yeah. Noneho rero, Eve, tumuririmbire akaya karirimbo. Harakaririmbo nkunda mba numva natura umuhungu nk'uyu nguyu ufite uwo akunda bagashaka kubana iteka ryose vanilla akaririmbo kitwa ninjye nawe niko mbifurije kugira ngo kababere akaririmbo ka life yeah sibyo shout out to Etienne and Symphony Band hamwe na Kili Big Brother yeah Screen out as the Congo Kunda, Ariko Ravarusha Bose. The Fiti Vangat Kisanje, Namateka, and now we bobo, Arugo Vitari Goshoka, cyangwa Sincera Zegatando Canayo, Ereguru. Ibyiza twabibanyemo mubwire ibi bitubinyuranamo njye nawe turabikoze na n'ubu turakomeza mubwire hazi ibyiza hazi ibibi njye nawe tuzakomeza ibyacu ufata umwami sejyu nanjye sindi ngurabe Yeah.